ndabasuhuje nshuti ze ikiganiro impano zacu tuganire na rehema uyu munsi nabazaniye ikiganiro cyitwa umuco umuco twese turawuzi tuzi ko imico ibaho kandi imico itandukanye ibihugu bigira imico yabyo ubwoko runaka bugira umuco wabwo mu by'ukuri tuzi umuco umuco ni ikintu kinini cyane ku buryo wakivanamo ibintu byinshi uramutse ugiye kugenda ukisobanura usobanura akantu ku kandi umuco ni ikiganiro cyonyine ubwacyo gishobora gufata n'umwaka ukikivugaho ku bwoko bw'uko ari kirekire cyane ijambo umuco ni ijambo kwaguka rikaba rinini rikabyibuha rikavamo ibintu byinshi uduce twinshi cyane ariko noneho ureka uyu munsi twivugire ku muco ibice bibiri bigize umuco hari umuco mwiza uwo twita mwiza hari n'umuco twita umuco mubi ntika twifugire kuri ako gatoya gato cyane ko ku muco kuko ntago turi bujye muri detaye z'umuco umuco w'ibihugu cyangwa se w'iyingo runaka kuko ushobora gusanga urugo rufite umuco warwo rugenderaho rufite ibintu runaka rugenderaho ruziririza se rudashobora gukora cyangwa se rukora ariko noneho ahangagira ngo twirebere ubuzima bwacu bwa buri munsi n'ubundi nkuko ariko twabitangiye turebe ubuzima tugenda tunyuramo buri munsi hari umuco mwiza hari n'umuco mubi mwese muzi ko umuco mwiza urimo gufashanya umuco mwiza urimo ushobora kuyobora abandi ushobora guhagurukira abakuru ushobora kwakira abananiwe nka kwa kundi ushaka kunyura mu muhanda ukanyura ku muntu ukuze avuye nko guhaha afite amashashi nkatatu acigatiye ibintu mu maboko ibindi abyikoreye ariko ugahita wumva umutima wimuhukujemo noneho kubera wa muco mwiza ababyeyi bawe bagutoje cyangwa n'ubundi wa muco wavutse usanga igihugu cyawe gifite ukaba ko mu by'ukuri unyuze mu nzira ugasanga umuntu mukuru unaniwe ugomba guhita uwibwiriza ukamusuhuza mu kinyabupfura tuzi ko umuco mwiza ari ukubanza ugasuhuza umuntu mukuru wamara kumusuhuza ukamubaza se n’abakira yakwemerera kumwakira ugahita umwakira amutwaza birashoboka ko nta bana afite aba wenyine birashoboka ko yashingije abana be bose bakuze akaba asigaye wenyine nta n'umuntu wo kumufasha afite akaba nta bundi buryo nta nta kindi yahitamo nta amahitamo afite agomba kujya guhaha kuko agomba kubaho yajya guhaha rero cyangwa yaba avuye mu murima gusarura imyaka mugahura mu by'ukuri yuzuriranye nta bufasha afite ugahita kuvuga ngo ukamusuhuza wamara kumuramutsa ubundi ukamusaba ngo umufashe umwakire ukamwakira uwo ni umuco mwiza mu by'ukuri ni umuco mbese wo kwigiraho umuco ushimishije ikindi navuga ku muco mwiza hariho igihe ugenda ukajya nk'ahantu wahagera ugasanga ntabwo uhibuka neza ahantu wari uri kujya ariko ukagenda unyura ku bantu rimwe na rimwe ukagira n'isoni zo guhagarara ngo ubabaze rimwe na rimwe ukagira n'ubwo bukabatinya ariko tuzi ko mu muco ushobora kurangira umuntu aho yari ari kujya ushobora kurangira umuntu aho ari kujya kugira ngo abashe kuhagira mu buryo bumworoheye rero tuzi ko mu muco mwiza iyo umuntu akugezeho akuyoboza araza akakubwira ngo ese mwandangira ibunaka kwa kanaka se mu muco mwiza iyo ufite umuco koko umuco mwiza wiyubashye urarangira wa muntu ukamugatinnyi urahanaha ukatahanaha nugerahanaha urawuhageze ku nzu imeze gutya na gutya ukamurangira muri make ariko kandi iyo ufite umwanya biba byiza iyo ufashe inzira ukagenda ukamubwira ngo reka mubageze cyane cyane iyo atari kure uramuherekeza ukagenda mukagenda muganira mwamara kuganira mukaza kugerayo rwose atanabimenye ntanamenye ko yarahageze wenda asigayemo inzu ebyiri zonyine ugakomanga ukamugeza ku rugi bakamwakira ukisubirayo uwo ni umuco mwiza twese duharanira kugira ni umuco w'urukundo ni umuco wo kuyobora abandi ariko ntituyoboye ko hari n'umuco mubi hari abantu uyoboza aho kugira ngo bakumve cyangwa se bagire icyo bagufasha agahita gutuka akagutuka rwose akakubwira ko ataje kuri uwo muhanda se umusanzeho cyangwa se aho hantu akakubwira ko atateshwa umurimo wari ari gukora kubera wowe akakubwira rwose ibintu bibi cyane amagambo mabi yo kugukomeretsa mu by'ukuri uwo ni umuco mubi ubona umuco mubi dukwiye kwirinda dukwiye kugendera mu muco mwiza dukwiye guhagarara mu muco mwiza umuco wubaka tugakora ibikorwa by'urukundo ibikorwa by'urukundo nabyo biri mu muco bikubiye mu muco reka turebere hamwe ibintu bimwe na bimwe bigenda bitwereka imico myiza kuko icyanzanye ntagarikubabwira imico mibi cyane cyane ahubwo ni ukubabwira imico myiza kugirango tureke iibibi byaduheranag tukabikora mu by'ukuri bigaragara nk'umuco mubi ariko twari dukwiye kugira umuco mwiza ari wo twahawe n'ababyeyi bacu twakomotseho na ba sogokuruza n'imiryango yacu yagiye ari aribyo twagiye dukura ku gihugu cyacu se cyagiye kidutoza ibintu tuzi ko ari rusange ari umuco mbese wo gukora ibintu byiza nk'uko nababwiye harimo kuyobora harimo guhagurukira abantu bakuru ukaba ugeze nko muri bisi ukaba wagezemo kare ukicara n'abandi bakicara imyanya ikaza kurangira ariko noneho nyuma nyuma hakaza abantu bakuru ubona ko mu by'ukuri nta mbaraga bafite ukwiriye kubafasha urahaguruka icyo gihe ukamuhagurukira akicara hari n'ubundi buryo hashobora kuza umubyeyi utwite se ufite inda igaragara ko atwite uwo nguwo w'ubirumvikane tubibona ko ananiwe ukamuhagurukira ariko n'igihe haza umuntu urwaye bitagaragara akagusaba umwanya burya niba umuntu aje kuvuga wambabare ukambara umwanya nkicara burya ntabwo aba adafite impamvu aba afite impamvu bimuteye kugusaba umwanya wenda ararwaye afite intege nke mu mubiri we afite ikibazo runaka adashaka kugaragaza ariko iyo umuntu agusabye ngo mbabarire umuhagurukire burya niba wumva ufite imbaraga muri wowe bikore rwose udashidikanyije kandi bitanakubabaje kuko uwo ni umuco mwiza ikindi twareba ni ibikorwa by'urukundo kuko nabyo biri mu mico myiza twareba ku gukiranura abantu ukagera nk'ahantu ugasanga abantu bari kurwana nkaho wakagiye kubakiranura ukazana umuco mubi wo kurushaho kubatera umurindi kubatiza umurindi ugakomeza ubereka ko bakwiye gukomeza yee komeza komeza mbese ukabogeza ukabashyigikira mu kibi barimo kandi wari ukwiye kubakura muri icyo kintu ahubwo ukabakiranura wari ukwiye kumenya uko byagenze warangiza ukabakiranura abari bari kurwana cyangwa gutongana umuco mwiza utwereka ko dukwiye gukiranura abantu kugira ngo ubuzima bukomeze kandi bugende neza ikindi twareba ni kugaburira abashonje ubu na ni umuco mwiza umuntu akaza ashonje ukamuzimanira ukamuha icyo kurya ukamuhemburuka ukamuha icyo kunywa ikindi ni ukwambika kwambika abambaye ubusa niba ufite imyambaro myinshi zangiza mugenzi wawe ufate mu myambaro yawe ufite uhereze abandi ijambo ry'imana na ryo ubwo riratubwira ngo ukuboko kubumbuye kubumbye ntabwo ukwakira ntabwo ushobora kwakira ikintu uwufashe ikiganza cyawe ukagifunga gutya Nanjye nkazana ikintu ngiye gushyiramo gifunze ntabwo icyo kintu cyajyaho cyajyaho hano hejuru ntaguhenya kikagwa hasi ubwo ni umugisha uba utakaje ariko iyo ikiganza cyawe gifungura kigatanga ibiba biriho bitegereje bitegereje kwinjira bitabibona umwanya bikajyamo ni ukuvuga ngo gutanga bizana umugisha ndetse no kurusha guhabwa iyo urekuye iyo ufunguye amaboko urakira uwo na ni umuco mwiza ikindi navuga ni ugusura abarwayi ukumva ufite ishyaka ryo kumenya ngo runaka afite ikibazo ararwaye ari mu bitaro ukamusura arwara iyo wese ukajya kumureba yewe niba udafite n'umwanya kubera impamvu z'ubuzima urimo impamvu z'imirimo ukora fata byibuze telefoni iterambere ryaraje umusurire kuri telefoni umuhamagare umuhumurize umwereke ko azakira yumve ko hari umuntu umutekerejeho yumve ko hari umuntu bari barikumwe ikindi rero navuga ni nko kumvira ababyeyi reka hano ibande ku rubyiruko abakobwa n'abahungu mwumvira ababyeyi ba niwo ni umuco mwiza nimwumvire ibyo ababyeyi bashaka ko mukora nimugende uko ababyeyi bashaka ko mugenda kugira ngo mubaheshe ishema kugira ngo mububahishe umubyeyi ahora yumva yaheshwa ishema n'umwana yabyaye umubyeyi ahora yumva yanezezwa no kubona ibikorwa byiza umwana we ari gukora ndabagira inama abakobwa ndabagira inama abahungu nimwumvira ababyeyi banje abakobwa cyane cyane bo ikinyarwanda kiravuga ngo ni inzabya zoroshye mu by'ukuri kuba muri inzabya zoroshye abakobwa nuva ngo irinde umubyeyi niba kugira inama wijya ahantu runaka nuko azi kuri rwaya n'ikintu gituma cyangiza ubuzima bwawe nimbere hazaza hkaba hai abahungu bonja numva bakunda kuvuga ngo nizizimiza zikicyura ahanini usanga ababyeyi batabizirikaho cyane kuko bavuga ngo ngo ntago ikibazo umukobwa yagira ariko burya nawe ashobora kugenda ntiyangize iby'umubiri ariko iby'ubugingo akangiza ubuzima bwe nawe buri imbere iimbe mu umumotari ibiyobyabwenge akajya mu bintu bidafite umumaro rero ni ababyeyi inama ababyeyi banyu babaha inama bakuru batanga izi internet cyangwa se facebook cyangwa whatsapp cyangwa youtube hari ibintu byinshi bitandukanye ariko toranyamo bya bindi by'umumaro kuko nubwo hariho nibidafite umumaro ariko hariho n'ibaifite umumaro nkibi turi kuvuga tubagira inama ibande no ku biganiro bikugira inama kugira ngo uzabashe gutsinda uzabatse use kugira donk insinzi mu buzima bwawe nimwumvira ababyeyi banyu nimwumvire bakuru banyu nimwumvira ababakuriye nimwumvire abantu ndoke babarusha cyangwa babaruta kugira ngo mubashe kugira imbere yanyu hazabe heza kugira ngo ubuzima bwanyu bube bwiza ibyo nabyo biri mu gice kigize umuco umuco mwiza ni uwo kumvira umuco mwiza ni uwo kugenda uko bibiri tubwira nicyo bibiri dusaba ijambo uyu munsi nashatse kubaha ni ijambo ryo muri yosuwa yasuwa ibice bibiri umurongo wa kane kugeza ku murongo wa karindwi hatubwira inkuru za rahabu rahabu yagize umuco mwiza ubwo ahangaha nibanze kuri kimwe cyo kuvuga ngo kurangira abantu cyangwa se gufasha abantu rahabu dusomye ku bice bibiri umurongo wa kane kugeza ku wa karindwi haravuga ngo ariko uwo mugore ajyana abo bagabo bombi arabahisha abwira intumwa ati ni koko iwanjye haje abagabo ariko ntazi aho baturuka nuko uko mu nuko bumaze kwira igihe cyo kugarira kigeze abo bagabo baragenda sinzi aho bagannye ni mu bakurikire n'ingoga murabafata ariko babata si yari yaburije inzu abahisha hejuru yayo abatwikira imigwegwe yari yatondekanije ariko babandi babagenzereza mu nzira igana kuri mu nzira igana kuri erodani aho bambukira ababagenza bamaze kugenda barugarira rahabu ahangaha muzi ze ko yari n'umuntu rwose utanitwara neza ariko yagize umuco mwiza wo kwakira abatasi babakoze ibimana bari baje gutata igihugu imana yari yarabasezeranyije rahabu arabahisha abahisha ababisha bari baje babahiga mu by'ukuri yagize kubeshya ariko abeshya ikintu cyiza cyo gutabara burya umuntu ari mu byago umuntu ari mu kaga ukamutabara ntabwo uba ukoze icyaha mu by'ukuri uyu ni umuco mwiza wo gutabara no kuyobora kuko yari yarabahishe kandi nawe byamuviriyemo inyungu byamugiriye umumaro kuko nyuma yaho rahabu yaje kurokoka kurokokokana n'umuryango we wose mu gihe ubwo bwoko bw'aho ngaho bwarimbuwe rero haranira kugira umuco mwiza kandi uzabigiramo inyungu mu buzima bwawe twirinde umuco mubi umuco mubi urasenya ariko imico myiza irubaka imico myiza ni myiza nyine nk'uko yitwa murakoze cyane rero n'ubundi iki kiganiro ni ikiganiro cyitwa impano zacu tuganire na rehenwa ndabararikira kugikurikirana gukemura ikizakurikira iki ngiki murakoze cyane kudukurikira kandi mukomeze kuduha ibitekerezo bitandukanye mutubwire ndetse muduhe na n'icyo mwumva twaganiraho ntimwitinye mukomeze kunyoreza ubutumwa bw'ibanga cyangwa se munabushyire ku mugaragaro mutange ibitekerezo uko mu byumva kandi n'imana izarushaho kubagura no kubagirira neza murakoze cyane ndabashimiye kudukurikirana